Nongeye kubasuhuza abakunzi b'ikiganiro Amateka y'u Rwanda yazimiye. Mu kanya tugarutse mu gice cya kabiri. Mu kanya twari turangirije ku mizi y'inkomoko y'Amerika mu gace bise Nicaragua, ariko bisobanura ngo hari ibiti bitatu biri hejuru y'ikibaya, ijwi rikajya rivuga ngo uzakaragwa ninde? Hakurya nzakaragwa, hakuno ninkaragwa nzamenya iki karimo? Ubwo aho niho nari ngaragarije izina Amerika ndetse n'abahagarariye Amerika n'ubutayu bwa Illuminati ndetse na mpande eshatu. Amabanga yose ari muri icyo kibaya cy'amajyaruguru y'igihugu cyitwa Nicaragua. Cyarazimye ntabwo mukizi, kubera YouTube mwanyandikiye mumbwira yuko mukunda ibyanjye, niyo mpamvu nabonanye n'igihanga kimvunguriraho imizi yanyu. Noneho twari tuvuze ku mihondo, isano tugiye kwivugira ku mihondo. Noneho tumanuke ngenda mbabwira incamake. Isano y'iriba, shino, umushino, umushinwa, gushyingurwa mu mazi, batwitse umubiri kubera ibyo bakomokaho byafungiwe mu nyanja. Byafungiwe mu nyanja. Icyo bisobanura, kandebe icyo bisobanura, dukomeze tugendane. Ubwo tugiye muri gahunda yo gushyingura, mubona gushyingura bigiye bitandukanye, mumenye aho bituruka. Nujya ubikora ubikore ariko uzi umuzi w'aho bikomoka. Ijambo inzoka bisobanura ngo nzaka, umubiri, nyonge, amagufwa, nyenge, nyonge, amagufwa, nyenge, nyonge, amagufwa, ivu, ivu nyenge. Kambasobanurire neza, nshobora ku ubu mwabaye inshuti zanjye, mbashaka kugira ngo mbasobanurire. Twatangiranye no gushyingura kw'Abashinwa, noneho twaje kurangizanya hahandi icyo bisobanura. Bisobanura ijambo ryiswe inzoka. Ubona umushinwa adatandukana n'inzoka. Inzoka bisobanura ngo nzaka, urumva, umubiri, nyonge, amagufwa. Urumva utwitse umubiri, uravuga ngo nzaka umubiri, ni umubiri uzaka. Noneho umubiri niwaka nyonge amagufwa, noneho amagufwa ayenge, nyonge amagufwa. Ivu nyenge kubera ntawe mu mazi. Urumva umubiri uzaka, amagufwa anyongwe, anyonge amagufwa. Ivu haboneka ivu rya wa mubiri n'amagufwa. Noneho kubera nyenge kubera ntawe mu mazi, ivu ritaye mu mazi rirayenga. Noneho nibyo byiswe inzoka, nibyo byiswe inzoka. Twikomereze, ndigira mu ncamake gusa. Umwami wa reptiles, umwami w'ibikururanda wa reptiles wiswe inzoka, bisobanura rangufiya pu ta yero tiyera. Urumva bisobanura ngo ra pu tiyera, kuko bari bararazwe rangufiya, noneho bati pu ta yera. Noneho rangufiya rishingiye ku nana itiyera, noneho umuhondo uhita utandukana n'umweru, bo bajya kwishingira ikiswe Buda. Noneho ya Buda kwa kubunda bibaha imbaraga zo gukomeza kumenya aho bakomoka, yuko ibyo bakomokaho bifungiye mu nyanja muri mpande eshatu. Noneho bibaha gahunda yo kujya batwika ririya vu rivuye muri wa wundi batwitse, muri wa mubiri batwitse, bakarijugunya mu mazi kugira ngo rijye guhura n'aho bakomoka. Buda ibahereza iyo mbaraga abandi batazi ngo bakomoka he, ariko nabo bakamenya iyo mbaraga yuko ibabwiye yuko bakomoka bamena ivu hariya, ariko batazi ibirimo. Ni njyewe ubibabwira, ariko byose bikaba bishingiye ku cyiswe inzoka, kuko ubujije ngo ra pu ta yera, kuko ubujije abari bagiye gusenya, abari bagiye gusenya isiyo, abari bagiye gusenya isiyo pu. Urumva yarababujije mwijyayo. Aha dusa n'abahagarariye aho ngaho, kuko ubujije abari bagiye gusenya isiyo pu. Ni ukuvuga ngo inana yashakaga yuko yari yohereje kugira ngo bajye gusenya isiyo pu, bayigarurire bayikolonize. Noneho imihondo yero irababuza, ibabwira amabanga yuko bo bagiye gusenya aribo babahagarariye. Noneho rero ra yari ihagaze ku nana, irayisenya irayivuma, iti mugende mubujije abo twari tugiye gusenya. Uzi yuko Isiyopu ariyo y'Abayisiyopiya itigeze ikolonizwa, nyamara bari bagiye kuyikoloniza bakomoka ku mihondo, ku Banyaziya. Ntibakomoka ku Banyaziya, bakomoka kubera bari bagiye kujyayo. Noneho bahita bababwira bati mutajya kugira, mutajya kubakoloniza, kuko niho mukomoka kuri bariya babahagarariye ku butaka bwa Rurema. Isi y'iyo pu ariyo yitwa Ethiopia, ari nayo mpamvu itakoronejwe, ariyo mpamvu itakoronejwe. Noneho dukomezanye n'aha, ni incamake ariko ibirimwo ubwiru cyangwa amabanga y'ibyazimiye muba mutazi. Uzaba afite ubwenge azagenda asobanukirwa, kuko ni incamake ndimo kuvuga. Uzaba afite ubumenyi ntazamenya ibyo ari byo. N'Abahinde noneho ikibatandukanya n'Abahinde, noneho ikibatandukanya kikitwa India, bisobanura indayara. Urumva Abahinde batandukanywa n'isi y'iyo pu ikitwa indayara, indayara ngufiya. Ntigahure n'ubwami, ntigahure n'ubwami bwa Rurema na Jambo bukuri. Urumva Abahinde bari hakurya, isi y'iyo pu iri hakuno, noneho indayara irabatandukanya ngo ntibagahure n'ubwami bwa Rurema. Urumva tugendane. Ntibagahure n'ubwami bwa Rurema na Jambo bukuri. Niho haturutse ijambo indayi. Twavuze abahagarariye Uburayi, noneho aha ngaha tuje gusanga aho ijambo indayi rituruka. Uburayi n'indayi biratandukanye, kuko Uburayi buri mu bitagaragara, noneho buza kubyara indayi, noneho igaragara mu bigaragara. Kuko iyo uvuze Uburayi uba uvuga ibitagaragara, noneho indayi bikaba ari ibigaragara ariko bivoma mu Burayi bw'ibitagaragara, bikomoka indayi. Urumva aha batubwiye yuko indayara itatumye yatandukanyije kugira ngo batazagera bariya biswa Abahinde batazagera ku bwami bwa Rurema, kugira ngo bazazane ikiswe indayi. Urumva ariko noneho ku bwami bwa Rurema bahazana umwenda wiswe umushanana uturuka kuri shino yera, ishino yera ariyo yabyaye ishiniyari yaremewe mu kibaya cy'ishini, yaremewe ikiswe inana, bikomoka ku Bashinwa na shino n'umushino. Noneho ya shino yera igakingirizwa n'ikiswe umushanana, ari wo uturuka mu Buhinde wiswe Sharia, noneho ugakingiriza ishino yera ariyo yabaye shino, ariyo yabaye umushino, ariyo ibyarwa Abashinwa. Ubwo urumva indayara yarabihagaritse, ariko umwenda uza kuza kubihuza. Umva ukuntu Uburayi bwaje. Hari utambara imishanana se ituruka kuri Sharia? Niba iriya yarahagaritse kugira ngo ubwami bwa Rurema butinjirwamo icyo kibi, hanyuma noneho wa mwenda umva icyo wazanye, indaya. Rero urumva ko indayi n'uburayi bitandukanye, bitandukanye kuko indayi ni imwe, niyo ni imwe, ni umukobwa utukisha umwe, ni umukobwa umwe utukisha bose. Urumva yuko niba ari umukobwa umwe agatukisha bose, n'abo umwe bazamuca mu muryango. Ariko niba inda yara ihagaritse, ariyo yiswe India, ihagaritse yuko batazaza ku bwami bwa Rurema, ya ndayi ntabwo iri bube imwe, kuko abari bwambara imishanana ni benshi. Niyo mpamvu imishanana batari bayimenyera cyane, batari bafite ibyo ngibyo, ariko aho bayimenyereye cyane ibazanira icyo ngicyo. Kandi inda yara ariyo yiswe India, bambe Indian Ocean, yarabatandukanyije kugira ngo batazagera ku bwami bwa Rurema. Ariko ikiswe Sharia ibyara umushanana ukingiriza shino. Ubwo ni wa mwuka mubi uturutse hakurya mu bavomye mu Burayi, noneho bakabona indayi. Ariko Uburayi ni ubwa bose, ariyo nanone ariyo ariyo ikomokaho imihondo. Inda ikomoka mu mihondo, ariko Uburayi bukomoka ku bera. Ngiye kuvugaho kubera no gushyingurwa kwabo, gushyingura kwabo. Byose bitandukanye byose bitandukanye n'abirabura bashyingurwaga mu gitaka, kuko bomatanye n'igitaka. Urumva abirabura bashyingurwaga mu gitaka kuko bari baromatanye n'igitaka. Niyo mpamvu baje gukata imipaka, noneho bagashaka kuzimya ubwami bwa Rurema na Jambo bukuri. Ariko ka kagozi ka bugingo kakanga, kubera kari karabahuzaga n'inyuguti ya ra ndende. Rero gushyingura mu gitaka byari iby'abirabura, none ubu ngubu Bamaze gukata imipaka bakinjira ubwami bwa Rurema, ntabwo bagishyingura mu gitaka kuko bomatanye n'igitaka, ubu barashyingura mu ikaro ry'abera. Kuko abera bitandukanyije n'imihondo, noneho imihondo ihabwa imbaraga kubera yuko yari yamaze kubona icyiswe Buda. Noneho Buda za mbaraga zibereka yuko aho bakomoka ari mu mazi, noneho imihondo bambe abera babona bo bajya bashyingurwa mu ikaro, hakuno mu birabura bashyingurwa mu gitaka kuko bomatanye n'igitaka bahabwa ibara risa n'igitaka. None ubu ngubu urashyingura mu ikaro utazi impamvu. Rero inshuti zanjye, ndumva ibyo bintu mwajya mubimenya, mukamenya aho biba bituruka, biba bituruka ahantu hakomeye. Ni ukujya mubyitondera, ikintu wabona ngo kiraje ntukirukankire. Ntukirukankire, burya kwirukankira ikintu utazi ntabwo biba byiza. Ubwo ubutaha tuzavuga ku barinda umutekano w'Abanyarwanda, w'abirabura ndetse n'uw'abera. Burya twese tuba turi bamwe. Hano mbere y'intambara bitwaga jandarumuri. Jandarumuri ni ukwijandika mu rumuri rwa Rurema uhakorera ibibi. Urumuri ntirubonekamwo ibibi, nibyo byiswe jandarumuri. Mujye mwubaha uwita. Kandi noneho ikintu nubona gihindutse mumenye ko ari imbaraga yagihinduye. Noneho jandarumuri yaje gusimburwa na traffic police, bisobanura ngo turapfa iki. Traffic bisobanura ngo turapfa iki. Uwo mu muhanda nakurenganya ujye umubwira uti turapfa iki, ko turapfa iki. Ndabashimiye, murakoze cyane. Tuzabivugaho kuko babambuye inkingi y'igihu mureba turapfa iki, turapfa iki. Ndabashimiye, murakoze cyane.